twongeye kubasuhuza. Nk'ibisanzwe ni Dempa 250. Ubu tugiye kukubwira impamvu umunani abagabo batanga zituma bikundira abagore bafite ibibuno binini. Izi mpamvu ushobora kumenya ngo ni izihe? Tega amatwi, nta kindi tugusaba. Reka dutangire. Nibyo koko hari byinshi bigenda bivugwa ku bijyanye n'imiterere y'igitsina gore, cyane cyane hitawe ku itandukaniro riri hagati y'imiterere y'umubiri w'umukobwa ndetse n'umusore. Nk'uko rero nanone abagore bose usanga hari imiterere badahuje ugendeye ku bigaragara inyuma. Usanga hari umwihariko w'abagore bafite ibibuno binini bagira urwego rwo kwigarurira imitima y'abagabo kurenza abafite ibibuno bitoya. Ubu tujye kureba impamvu zituma abagabo hafi ya bose ku isi bakunda abagore cyangwa abakobwa bafite ikibuno kinini. Icya mbere, gukunda abagore bafite ibibuno binini ni kamere y'abagabo. Iyi ni inyigo yakozwe na Gallup, umwarimu muri kaminuza ya Albany. Yagaragaje ko muri kamere karemano y'abagabo harimo imyumvire y'uko umugore cyangwa umukobwa ufite ikibuno kinini aba ariwe wavamo umugore ubyara neza abana. Agenda asobanura ko umugore ufite ikibuno kinini kubyara abana beza ndetse no kubyara neza ni ibintu aba yifitemo. Iyo niyo mpamvu ya mbere abagabo bakunda abagore bafite ikibuno kinini. Impamvu ya kabiri, yagize ati, ibibuno binini biryoshya imibonano mpuzabitsina. Ati umugore ufite ikibuno kinini kumurongora biraryoha cyane kurusha babandi bafite utubuno dutoya bita taille française. Ku bagabo n'abasore benshi, iyo babonye umukobwa cyangwa umugore ufite amabuno manini cyane kandi aremetse neza, nta kindi bahita batekereza uretse imibonano mpuzabitsina. Abagabo bumva ko umugore uteye neza atyo ashimisha cyane mu buriri. Mu buriri aba ari mawujuju. Niyo mpamvu ya kabiri dukunda ibibuno binini, gusa ngiye nikundira udutoya. Reka turebe impamvu ya gatatu. Abagabo hafi ya bose bumva ko amabonano manini ariyo afatika. Mu mibonano mpuzabitsina ngo biraryoha cyane ku mugore ufite amabonano manini kuyakoraho ndetse no kuyatacinga byiza biryoha kurusha ibindi byose. Abenshi mu bagabo babajijwe impamvu bakunda amabonano manini ngo bavuze ko ikibuno kinini kiryoheye kuyikorakora. Ibi ni kamere ya benshi mu bagabo, kuko akenshi bashimishwa n'ibintu bibiri ari byo kureba no gukoraho. Abagore rero bashimishwa cyane no gukorakora ku kibuno kinini. Iyo umugore umutacinga birakundwa, bivuze ko abagabo iyo bakorakora ku kibuno cy'umugore ndetse kinini barishima cyane, ndetse n'abagore bagifite baranezerwa. Impamvu ya kane ituma dukunda amabuno manini. Amabuno manini aranepa. Iyo niyo mpamvu ya kane. Mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ngo abagabo banezezwa n'umugore ubyibushye cyane cyane ku kibuno, kuko ngo bituma umugabo yumva ari kugwa ahashashe kandi hanepa neza cyane kandi hashyushye. Impamvu ya gatanu, abafite ikibuno kinini bakunze kuba abanyabwenge. Niko abagabo batekereza. Iyi ni inyigo yakorewe muri kaminuza ya Oxford ngo yagaragaje ko abagore n'abakobwa bafite amabuno manini cyane akenshi baba bafite ubwenge bwinshi kurusha abafite amabuno mato. Ibi ngo biterwa n'ibinure byinshi biba ku kibuno bituma imisemburo yitwa omega 3 yiyongera cyane, kandi ari nayo ituma ubwonko bukora neza cyane cyane mu bijyanye n'ubwenge. Reka turebe impamvu ya gatandatu. Ikibuno kinini kigaragaza umugore ufite ubuzima bwiza. Umugore cyangwa umukobwa ufite amabuno manini ngo bigaragaza ko nta kibazo cy'ubuzima aba afite, ndetse ngo abagore n'abakobwa bateye gutya baba bafite ububasha bwo guhangana n'indwara nyinshi nk'uko bitangazwa n'abahanga mu by'ubuvuzi. Impamvu ya karindwi, ikibuno kinini kiratigita. Abenshi mu bagabo bakunda kujya mu tubyiniro no mu birori bitandukanye
usanga mu gihe bari kubyina bakunda kubyinana n'abagore cyangwa abakobwa bafite ikibuno kinini. Ibi babikundira ko umugore cyangwa umukobwa umeze atyo yabyinishije ikibuno gitigita cyane cyane, maze bigatera akanyamuneza abagabo bamugaragiriye. Impamvu ya munane, ikibuno kinini ni ikimenyetso kiranga abagore. Akenshi iyo abanyabugeni bashushanya, iyo bagiye gushushanya umuntu w'igitsina gore, bibanda ku bice bibiri cyane cyane, ari byo amabere n'ikibuno kinini. Kugira ikibuno kinini rero ngo ni kimwe mu bigomba kuranga umugore n'umukobwa. Abagabo benshi bikundira abagore bafite ikibuno kinini kuko aribo barebwa no kuba abagore. Ikindi kandi uretse no kubareba, nuko wamushira mu magoka mugira umugore birababera cyane. Abenshi ngo ateye neza nk'igisabo. Rimwe na rimwe umugabo ashobora kutita ku isura y'umugore cyangwa umukobwa utambutseho, ariko agakebuka ashaka kwitegereza amabuno ye. Ibi bigaragaza neza ko nta gushidikanya hari ibyiyumviro byihariye umugabo cyangwa umusore bagirira iyo barebye cyangwa bakoze ku mabuno y'umugore cyangwa umukobwa. Iyo niyo mpamvu ya nyuma abagabo cyangwa abasore bikundira abagore cyangwa se abakobwa bafite amabuno manini. Ibi ni bya buri wese, si ibyanjye gusa, ariko ni umwihariko w'igitsina gabo. Njye nk'ibisanzwe ni Dempa 250, ibiganiro byacu nakagaruka. Kora subscribe, udutange comment, uduhereze inyunganizi ndetse n'inama ku biganiro bikurikira. Ciao ciao, mugire umunsi mwiza.